Hallelujah, hallelujah. Yesu ashimwe bene data. Yesu Kristo ni muzima ku buzima bwacu. Kandi Yesu Kristo ni umwami w'abami. Hallelujah. Ni umwami w'ubuzima bwawe, ni umwami w'ubuzima bwanje. Arashoboye kandi ni umunyembaraga ibihe byose. Ntabwo tuzahwema kubivuga. Tuzahwema kubyamamaza, ntituzareka kubivuga amanywa na nijoro kubera ko twaramubonye. Kandi ntabwo azahinduka n'umunsi n'umwe. Hallelujah. Dushimiye Yesu Kristo se umwami wacu. Turashimye ko ari umukozi w'umuhanga, ari Imana nziza ireba kure cyane aho twe tutabasha kureba. Imana ijya ireba kurusha uko abantu bareba. Imana ivuga kurusha uko abantu bavuga. Hallelujah. Imana ivuga kurenza uko umugabo wawe yavuga. Imana ivuga kurenza uko abayobozi b'isi bavuga. Imana ivuga kurenza uko inshuti yawe yavuga. Hallelujah. Imana ivuga neza cyane, ikavuga amagambo akomeye, ikavuga amagambo meza ku buzima bwawe. Imana igahumuriza mutima wawe ikakubwira ngo mwana wanjye ndakuzi, dore naguciye nk'imanzi mu biganza, komera ushikame. Hallelujah. Dore nguhetse ku mugongo wanjye ikakubwira amagambo akomeza ubuzima bwawe, ahindura ubuzima bwawe umunsi ku wundi. Nanjye ndagira ngo utangarize ngo Uwiteka umwami Imana ari kumwe nawe kugira ngo akugirire neza. Uwiteka umwami Imana ari kumwe nawe kugira ngo akuruhure. Uwiteka umwami Imana yawe ari kumwe nawe kugira ngo aguhoze amarira. Uwiteka umwami Imana ari kumwe nawe kugira ngo abashe gufata bya bibi byose urimo kwiganyira, ibikuruhije n'ibikuremereye, abashe kubitwara kugira ngo abashe kukuruhura. Amen. Imana yacu ni nziza, yitwa Karuhura. Haleluya. Yitwa Ubwugamo. Nejejwe no kugaruka imbere y'amaso yanyu nje kuvuga ijambo ry'Imana. Haleluya. Mbonye abantu bavuga amagambo ariko Imana ivuga ijambo. Haleluya. Imvugo yiwe ni hame, tegereza umunsi n'isaha. Ubwo ari Data wabivuze bizoshika. N'umugabo w'umunyakuri ibihamya birahari. Iyo yuguruye nta ushobora kugara. Haleluya. Imvugo yiwe ni hame, tegereza umunsi n'isaha. Ngubwo ari Data wabivuze bizoshika. N'umugabo w'umunyakuri ibihamya ndabifite. Iyo yuguruye nta ushobora kugara. Amen. N'umugabo w'umunyakuri. Amen. Ukuri kose kuri muri we. Amen. Yagizwe n'ukuri, niwe kuri. Amen. Haleluya. N'ukuri niwe buzima, ni nawe jambo. Amen. Ijambo avuze ajya risohoza. Nimba hari icyo Imana yavuganye nawe, nimba hari ijambo Imana yakuvuzeho, nimba hari ijambo yakwatuyeho, yaba binyujije mu mugaragu wayo uwo ari we wese wemera Imana, nimba hari ijambo Imana yavuze ikunyujije mu nzozi, ikabinyuza mu buhanuzi, ikabinyuza ahantu runaka, ikamanika yabinyuza no mu mwana mutoya. Haleluya. Ukomere ushikame, uvuge ngo kuko ari Data wabivuze. Amen. Kuko atari so wanyu wabivuze, kuko ari ijambo ryavuzwe na Data, kuko ari ijambo ritavuzwe na nyogosenge, kuko atari ijambo ryavuzwe na mukuru wawe, kuko ari ijambo ritavuzwe n'abavandimwe bawe. Iryo jambo rikaba ryaravuzwe n'umugabo ukomeye. Ndakubwiye ngo ukomere ushikame, Data azabisohoza. N'umugabo w'umunyakuri. Ibyo yavuze, imvugo ye ni ihame. Haleluya. Imvugo ye ni ihame. Ni ihame ryuzuye. Imvugo ye ni ukuri. Ntabwo ajya yivuguruza. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Uyu munsi rero, Imana ihabwa icyubahiro. Nabaza n'ijambo ryiza cyane, ijambo riryoshye nk'uko mubizi. Abatanzi, amazina yanjye nitwa Nyirabiro Judite, nkaba nsengera muri Hope and Jesus Ministries. Haleluya. Ku Gishushu
umushumba wacu akaba ari Bishop Gakamwe Innocent tukaba ariho dukora umurimo w'Imana rero nibwiraga abatanzi abasanzwe banzi karibu nabanyumvishije munsi Imana ibaho umugisha aho muherere hose ku mpera z'isi nabazaniye ijambo rivuga ngo ijambo ry'Imana rikwiriye kuguma muri wowe ijambo ry'Imana rikwiriye kuguma muri twe amen ijambo ry'Imana ijambo ry'Imana rikwiriye kuguma muri twebwe kugira ngo ribashe kugira ubushobozi bwo gusenya imbaraga izarizo zose kugira ngo ribashe kugira ubushobozi bwo gusenya ibihome kugira ngo ribashe kugira ubushobozi bwo kuritura imisozi n'udusozi haleluya ijambo ry'Imana rikwiriye ijambo ry'Imana rikwiriye kuguma muri twe dusome ijambo ry'Imana muri Yohana wa mbere ibice bibiri umurongo wa 24 kugeza 29 haravuga ngo 24 ibice bibiri Yohana wa mbere haravuga ngo mureke icyo mwumvise uhereye mbere na mbere kigume muri mwe kuko icyo mwumvise uhereye mbere na mbere nikiguma muri mwe namwe muzaguma muri uwo mwana no muri se iri ni ryo sezerano yadusezeranyije n'ubugingo buhoraho ibyo mbibandikiriye na ibyo mbibandikiriye ababayobya kuko gusigwa mwasizwe nawe kuguma muri mwe aricyo gituma mutagomba umuntu wo kubigisha kandi nkuko uko gusiga kwe kubigisha byose kukaba ari ukuri atari ibinyoma kandi nkuko kwabigishije muba ariko muguma muri we nanone bana bato mugume muri we kugira ngo niyerekanwa tuzabone uko dutinyuka tutabebera imbere ubwazaza ubwo muzi ko ari umukiranutsi mumenye nuko umuntu wese ukiranuka yabyawe nawe amena nabaza ni ijambo rivuga ngo ijambo ry'Imana rikwiriye kuguma muri mwebwe Imana ishimwe cyane ni iyihe mpamvu nashatse ko tuganira rino jambo nuko isi yuzuye amagambo abantu babwira abandi amagambo bakaganira amen turiga ibintu bibiri twuraye kuri iri jambo ikintu cya mbere ijambo rya mbere atubwira ngo niba dushaka kuguma muri Kristo dukwiriye kwemera ko ijambo riguma muri twe amen niba dushaka kuguma muri Kristo dukwiriye kwemera ko ijambo ry'Imana riguma muri twebwe icya kabiri turavuga ngo dukwiriye kwiga ijambo ry'Imana dukwiriye kwemera ko ijambo ry'Imana riguma muri twe icya kabiri dukwiriye kuryiga amen inyungu ziri mu kuba umuntu ijambo ry'Imana riri muri we ni iyihe Imana ishimwe cyane hari impamvu Imana ishaka ko tuba mu ijambo ryayo hari impamvu z'ingenzi hari impamvu ijambo ry'Imana kuba ari ingenzi mu buzima bwacu hari impamvu zitandukanye kubera iyi mpamvu icya mbere Imana ibishaka ko tuba abantu bakijijwe mu buzima bwacu bwa buri munsi tube abantu bakijijwe icya kabiri tukaba abantu bakomeye umuntu ufite ijambo ry'Imana arakomeye amen umuntu ufite ijambo ry'Imana afite ubushobozi bwose ni ko muri byavuze avuga ngo kwa Yesu dufite ubutware n'ubushobozi ngiyo twizeye amagambo ye amen iyo twizeye amagambo ye ngo dufite ubutware n'ubushobozi icya gatatu Imana ibidushakaho nk'abantu bayo Imana irashaka ko dukura haleluya ntabwo twakura tutarabyawe ijambo ntabwo twakura tutayobowe ijambo ntabwo twakura tudatunzwe ijambo reka da ijambo ritari muri twebwe twagwingira umuntu w'imbere yagwingira ikindi Imana irashaka ko tuguma muri Kristo Yesu amen ntabwo tuzaguma muri Kristo Yesu tudafite ijambo ntabwo tuzaguma muri Kristo Yesu tutarerwa n'ijambo ry'Imana oya ijambo ry'Imana ni ubuzima
ijambo ry'Imana ni inkota, ijambo ry'Imana ni direction, ijambo ry'Imana riratuyobora rikakubwira ngo aha ngaha wihanyura, aha ngaha hanyure. Ijambo ry'Imana rikwerekera ibyo ugomba gukora n'ibyo utagomba gukora. Ijambo ry'Imana rikubwira ngo sigaho ibitsi byo gukorwa. Haleluya. Iyo dufite ijambo ry'Imana muri twe, tubasha kuguma muri Kristo Yesu. Amen. Ijambo ry'Imana rero yatubwiye aho dusomye Yohana wa mbere ibice 24 yavuga ngo mureke icyo mwumvise. Haleluya. Mureke icyo mwemeye mu yandi magambo, mureke icyo mwizeye. Haleluya. Umuririmbyi w'indirimbo numero 5 ngira ngo mu gakiza yaravuze ngo sinzibagirwa igihe nakizwaga, ngubwo Yesu yinjiraga muri nje. Haleluya. Ntabwo nzibagirwa igihe Yesu yinjiraga muri njye, sinzibagirwa igihe naherewe agakiza, sinzibagirwa igihe nakirijwe, sinzibagirwa igihe numva ijambo ry'Imana ngakizwa, sinzibagirwa igihe nakiriye Kristo nkumva umutima wanjye uranezerewe, nkumva mpawe ubuzima bushya, sinzibagirwa, ntabwo nakwirengagiza. Amen. Ngo mureke icyo mwumvishije. Imana ishimwe cyane. Ibyo mwumvishije uhereye mbere, mbere na mbere kigume muri mwe. Icyo twumvishije ni iki? Amen. Umunsi mwiza nibuka n'uwo nakwemereyeho wambereye umucunguzi ngo nkwize ibyawe nishime singize singize Yesu wanyogeje ibyaha anyigishi byinzira ye ngo nsenge nshime nezerwe singize singize Yesu wanyogeje ibyaha. Amen, amen, amen. Najyaga ndorongotana mu by'isi no mu ngeso mbi nkugarutse ho noneho sinzongera kuzimira. Icyo twumvishije ni iki? Wowe ubwawe aho wicaye, aho uri, uko situation urimo cyangwa se ibyo urimo gukora byose wumva rino jambo ry'Imana, ndahamanya n'umutima wawe n'uwanjye ko wibuka igihe wakirijwe nimba uri umukristo. Wibuka hari uwakijijwe ariko yumvishije ijambo ry'Imana kuri radiyo, hari uwakijijwe ariko yumvishije ijambo ry'Imana ari mu giterane runaka bamutumiye, ijambo ry'Imana rikamukoraho akihana akakira Kristo umwami n'umukiza. Impamvu wakira Kristo umwami n'umukiza nuko hari ijambo mugaragu w'Imana cyangwa umujakazi w'Imana aba yarasohoye muri we, ukaryakira, akaryakirana umutima unezerewe, ukaryakirana umutima wizeye, ukavuga ngo nanjye uwo Yesu ndamukurikiye. Twese dufite uburyo twagiye dukizwamo. Hari abagiye baririmbye bakaririmba indirimbo zikora ku mitima, indirimbo zirimo ubutumwa bwiza, ukihana. Dufite impamvu uburyo bwinshi twagiye dukizwamo. Hari uwumvishije ubuhamya arakizwa. Ndababwiza ukuri, icyo twakiriye mbere na mbere cya kindi twakira kikinjira mu mitima yacu, Imana ishimwe cyane, cya kindi twumvishije uhereye mbere na mbere kikaguma muri mwe. Haleluya. Kuko icyo mwumvise uhereye mbere na mbere kiguma muri mwe, namwe muzaguma muri uwo mwana no muri se. Imana ishimwe. Rero Yohana araduhugura, aratwibutsa, arimo aratubwira ngo uko bimeze kose ntabwo bikwire ko murekura icyo mwumvishije. Uko bimeze kose ntabwo murekura ijambo rya Kristo ryinjiye mu buzima bwanyu rikabasha guhindura imibereho yanyu. Uko bimeze kose ntabwo muri bubyirengagize, ahubwo mukomeze bibe muri mwebwe kugira ngo namwe mube muri uwo mwana. Amen. Kugira ngo mube mu mwana mube no muri se. Amen. Kugira ngo ijambo ry'Imana ribe muri mwe rigwiriye. Ijambo ry'Imana rero iyo riri mu mitima yacu tubasha guhinduka abantu bashya. Ijambo ry'Imana iyo riri mu mitima yacu tubasha kumva no gutegera icyo Imana ishaka. Ijambo ry'Imana iyo riri mu mitima yacu ntabwo tugenda nk'uko twishakiye. Imana ishimwe cyane. Haleluya. Ntabwo tugomba kwemera kuba mu buzima butakaza ijambo ry'Imana. Nimureke dutunge ijambo ry'Imana, kuko ijambo ry'Imana rijya ribasha kukugira rikaguha imbaraga. Iyo ubundi Satani, mu buzima bwa Satani
ntago satana azareka kuturwanya ntago satana azareka kudutera ntago satana azareka kutugerageza ariko tuzamunesheshe iki satani tuzamunesheshe ijambo ry'Imana satani tuzamunesheshe kugira neza kw'Imana satani tuzamunesheshe ijambo ry'Imana dusoma ku manywa na nijoro kwiga ijambo ry'Imana kuri soma no kuryiga ukaryicengezamo hanyuma ukabasha kubona uburyo urwanya satani ukicengezamo ijambo ry'Imana muri wowe urika kubera ubuzima ku buryo satani muri uka Yesu muri Matayo 4:4 Yesu ngo avuye kubuta ngo avuye gusenga amazi iminsi 40 n'amajoro 40 asenga ngo umwanzi satani aramutinyuka ngo araza aramugerageza ngo aratangira mwereka ibitangaza mwereka ibyo kumukorera ngo Yesu amusubiza ijambo akajyamo ngo handitswe ngo satani handitswe ngo haleluya handitswe ngo umuntu ntatungwa n'umutsima gusa umuntu ntatungwa n'ibyo turimo kurya byo hanze aha umuntu ntatungwa n'ibyo turya bibinejeje umutima wacu ahubwo umuntu atungwa n'ijambo ryose rituruka mu kanwa k'Uwiteka niki kigutunze muri iyi minsi utunzwe n'iki uracyasoma ijambo rikajya mu mutima wawe ijambo ry'Imana rikomeye muri wowe ijambo ry'Imana hari inkingi hari inkingi zuba hari pira y'ijambo ry'Imana riri muri wowe ukumva urakomeye ukavuga ngo imirabiraje sindi bunyeganyeze uburwayi buraza sindi bunyeganyege intambara ziraza sindi bunyeganyege kubera ko ijambo ry'Imana riri muri njye ni igisubizo mfite igisubizo ku kintu cyose kiza kimpagurukiye amen. Iyo dufite ijambo ry'Imana mu mitima yacu, ubasha kubona igisubizo cy'ikibazo icyo ari cyo cyose kikuzaho. Iyo ikibazo cyose kije, ntabwo uba muri abantu bavuze induru, bavuga ngo biracitse, ahubwo urahagaruka uvuga ngo handitswe ngo. Amen. Handitswe ngo. Hallelujah. Hari imbaraga zitugendagendaho nijoro zikaduhagurukira zikadutera ubasha guhagara ushizemo ngo ukavuga ngo yemwe mwambaraga muri mwamyuka mu ndimo kumva mu gicuku handitswe ngo haleluya yes ashimwe cyane ukababwira ngo handitswe ngo abirenge uwiteka ngo bameze nk'umusozi wa Siyoni utabashika kunyeganyizwa amen ntabwo wanyeganyizwa ufite ijambo ry'Imana ntabwo wahunga abantu ufite ijambo ry'Imana aya ntabwo bishoboka suko utazahura n'ibibazo uzaca mu mazi menshi akuvuga ngo nubwo nciye muri aya mazi ntabwo ari buntembane kuko ariko ijambo ry'Imana rimbwira uzanyura mu muriro uvuge ngo uyu muriro w'ibibazo urimo ndimo gucamo ntacu ni buntware kuko mfite ijambo ryarambwiye ngo umuriro ntacu uzangwika ndetse ngo n'ibirimo ibyayo ntacu bizantwara amen ni ijambo dukoresha reka nkubwire bari abantu bakoresha imyuka mibi bajya bakoresha amagambo bagatongera nawe nk'umwana w'Imana cyangwa wamenye Yesu cyangwa ugiye kumumenya uyu munsi birasaba ko umenya kwatura imbaraga zo kwatura imbaraga zo kuvuga imbaraga zo gusohora amagambo y'Imana mu kanwa kawe reka twibwire iby'Imana ishaka umenya guhangana n'ubuzima buri hanze aha ntabwo tuzahangana n'ubu buzima dufite turi empty muri twebwe turi zero mu mutwe reka turi muri zero mu mitima yacu tutarabitse ijambo ry'Imana muri twebwe ntabwo bishoboka umva ukuntu umugaragu w'Imana na Dawidi ndamukunda cyane muri Zaburi 119 Zaburi 119 haravuga ngo umurongo wa 11 haratubwira ngo nabikije ijambo ryawe mu mutima wanjye kugira ngo ntagucumura iyo ufite ijambo ry'Imana mu mutima ntagucumura iyo uyo wabikije ijambo ry'Imana muri wowe ntabwo satana azanga akoshe akubwire ngo nyamara wikuye ku nzoga dore wavuye mu bajama reka ntibishoboka wivanye muri groupe zifite ibitekerezo wivanye muri groupe nziza dore zira groupe wavuyemo oya iyo ufite ijambo ry'Imana ntabwo ubyemera ntabwo wemera kujya mu bicumuro ntabwo wemera kujya mu bikorwa bikoze Imana isoni oya kwibikira ijambo Dawidi yavuze ati noneho sinarisomye gusa ijambo ry'Imana ntabwo nafashe Bibiliya ngo nyisome gusa njye kwiga ntabwo nize teoloji gusa ntabwo nafashe akanya ngo nsome ahubwo nabitse ijambo ry'Imana mu mutima wanjye nabitse ijambo ry'Imana mu nyama mu magufwa mu misokoro kugira ngo ntazagucumura impamvu nyamukuru yatumye Dawidi abika ijambo ry'Imana mu mutima we kugira ngo adacumura ku Uwiteka
koko umutima udafite ijambo urigenga, umutima udafite ijambo uriyobora, umutima udafite ijambo ukora ibyo ushaka, umutima udafite ijambo urarwara, umutima udafite ijambo urapfa, umutima udafite ijambo urwara bwaki, mufite umutima udafite uyawe mundu udafite ijambo ry'Imana muri we uragwingira. Ni ukuri pe, ugasanga uri munsi y'akarongo niho njya numva, ugasanga warwaye bwaki kubera ko nta jambo ry'Imana riri muri wowe. Twiga kubika ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana rigume muri twebwe. Ikindi, iyo ufite ijambo ry'Imana muri wowe, wera imbuto. Wera imbuto, za mbuto z'umwuka, tujya dusoma mu Bagalatiya, ubasha kuzera. Iyo ufite ijambo ry'Imana muri wowe, wera imbuto, ugira urukundo, utanga amahoro, utanga umunezero, za mbuto z'umwuka zose zikuzaho. Kubera ko ijambo ry'Imana riri muri wowe, kamere irahunga. Niyo mpamvu Satani nawe ajya turwanya amanywa na nijoro akavuga ati ntabwo nzatuma basoma ijambo. Bazajya ku ma WhatsApp, bazajya ku ma Facebook, bazajya ku ma Twitter, bazajya ku Instagram, bazareba amafilime, bazareba amaporografi, uduseri dutandukanye bazatureba, nanjye bazasoma message basubizanye, bazachatinga n'abantu bamara amasaha n'amasaha, ariko sinzatuma basoma ijambo. Kubera ko iyo twasomye ijambo dutsinda Satani. Iyo twasomye ijambo ntabwo Satani yatugeregeza. Iyo twasomye ijambo ry'Imana ntabwo Satani yatuvoge. Iyo twasomye ijambo ry'Imana tubona igisubizo. Amen. Twera imbuto ndetse tukera imbuto nyinshi, kandi iyo tweze imbuto burya tuba dusa na Yesu. Amen. Kwera imbuto bisobanuye gusa na Yesu. Amen. Aleluya. Tugira amahoro adasanzwe, utanga umutekano, ukunda mugenzi wawe nk'uko wikunda, ntagusebanya, ntagukora ibyo ngo n'amaso y'Imana, kubera ko urimo kwera imbuto mu buzima bwawe. Imana ishimwe cyane. Kwera imbuto duca bugufi, turaganduka, twubaha Imana. Iyo ufite ijambo ry'Imana. Amen. Haleluya. Ni ukuvuga ngo kugira ijambo ry'Imana muri wowe ni ukwiteganyiriza. Kugira ijambo ry'Imana muri wowe ni ukuri. Ndababwira ukuri ko twirirwa tureba amakuru hirya no hino ku mateleviziyo, tugahinduranya amacyana atandukanye tureba amakuru, ariko ndakwinginze ngo niba waratakaje umwanya wo gusoma ijambo ry'Imana, ndaguhugura nanjye nihugura, kugira ngo tubone dufate ibihe byo kwiga ijambo ry'Imana, tubone dufate ibihe byo gusoma ijambo ry'Imana, kandi nitumara kurisoma turitekerezeho, turihe umwanya mu buzima bwacu bubashe kuyobora umutima wacu. Amena. Ijambo ry'Imana ni ryiza. Ijambo ry'Imana rihindura ubuzima. Ijambo ry'Imana rihindura imibereho. Ijambo ry'Imana ritanga amahoro. Ijambo ry'Imana ritanga umutekano. Ijambo ry'Imana rijya rihindura ubuzima bw'umuntu bugahinduka bwose, umuntu akisanga asa na Kristo. Amen. Erega umuntu ajya asa naho atinze. Cyo tucyumvikanyeho, umuntu asa naho atinze. Nicyo ni Kinyarwanda. Iyo utinze ahantu iteka usa naho hantu. Nutinda mu ijambo uzasa na Yesu. Amena. Kubera ko muri Yohana igice cya mbere, Yohana arambwira ngo mbere na mbere hariho jambo, kandi jambo yahoranye n'Imana, kandi jambo yari Imana. Nta cyaremwe na kimwe kitaremwe na uwo ni jambo. Haleluya. Tunga reka ijambo ry'Imana ryongere rigire ubushobozi muri wowe. Reka ijambo ry'Imana rigume muri twe, kugira ngo nugende ugendane naryo, niwicare wicarane naryo, niwibwira wibwira ijambo ry'Imana, ibintu byose ni ukubyiga no kubyitoza no gushyiraho imbaraga, kugira ngo bya bintu ushaka ubigereho. Nta kintu wageraho utashyizemo imbaraga, nta kintu wageraho mu by'ukuri utashyizeho umwete ngo umwami Imana agushyigikire. Haleluya. Tugomba kwiga ijambo ry'Imana, tugomba kubaho mu mibereho yo gusoma ijambo. Kuko umuntu wiga ijambo ry'Imana afite ubuzima, umuntu wiga ijambo ry'Imana afite imibereho, umuntu wiga ijambo ry'Imana ntabwo azanyeganyezwa, umuntu wiga ijambo ry'Imana ntabwo azakuka umutima. Umuntu ufite ijambo ry'Imana muri we yubatse ku rutare rutanyeganyezwa. Amen. Imana ishimwe. Mu Baheburayo haleluya. Jambo jimana njewe sinzarireka.
naho narwara njewe sinzarireka. Haleluya. Jambo jimana njewe sinarireka we. Neno la Mungu mimi sitaliacha. O neno la Mungu mimi sitaliacha. Mubahebura ibice bibiri umurongo wa mbere kugeza kwa kabiri avuga ngo nico gituma dukwiriye kurushaho kugira umwete wo kwita ku byo twumvise. Amen. Nico gituma dukwiriye kugira umwete wo kurushaho kwita ku byo twumvise kugira ngo tudatembanwa tukabivamo. Iyo utitaye ku ijambo ry'Imana ngo uribike mu mutima wawe uratemba rwose ukabivamo ukagenda burundu abantu bakajya babona ko wahenangutse. Kubera ko ntacyo wubatseho nta kiri mu mutima nta gifasha umutima wawe. Inzara nizo uravuze induru, uburwayi nibuza uvuze induru, ubukode nibuza uvuze induru, kubera ko nta fondasiyo y'ijambo ry'Imana riri muri wowe. Iyo ufite ijambo ry'Imana muri wowe ubasha guhagarara ugashinga urubanza ukabwira Imana ngo wa Mana we waravuze mu ijambo ryawe. Waravuze ngo nzakujya imbere ataringaneza haringaniza. Waravuze ngo uza mu butunzi bw'ahantu wo mu mwijima buhishwe. Waravuze ngo haleluya. Iyo ufite ijambo ry'Imana nawe uburi muri waravuze ngo haleluya. Iyo uhuye n'umwana akarwara uravuga uti Imana kubwo gukubitwa kwawe twakize indwara, kubwo imibyimba yawe twabaye bazima. Haleluya. Ikamba ry'amaha bakwambitse ku mutwe, mutwe wanjye warakize. Sinzongera kurwara amaso, sinzongera kurwara umutwe, kuko bakwambitse ikamba ry'amaha mu mutwe, kugira ngo umutwe wanjye ube muzima. Iyo umutwe wawe uri muzima, amaso agomba kuba mazima, amatwi akaba mazima, igice cy'umutwe cyose kikaba kizima. Ukabwira Yesu ngo inkoni bagukubise mu mugongo, narabyiboneye ubwanjye narabisomye. Haleluya. Nanjye ngomba kuba muzima, singomba kurwara urutirigongo, singomba kurwara amara, singomba kurwara mu nda, singomba kurwara impyiko, singomba kurwara kanseri. Ugahagaramo kubera ko hari ibintu bimwe na bimwe bijya bitugeraho, kuko tutashyira guhagara mu burenganzira bwacyo, tuburane dushingiye mu ijambo ry'Imana. Haleluya. Mureke tumenye ijambo, nitumara kumenya ijambo, natwe tuzajya tuburana dushingi. Reka mbabwize ukuri. Iyi Imana yaravuze ngo sinzivuguruza. Ntabwo Imana izemera kwivuguruza ku ijambo yavuze. Nawe nuhagarara ukavuga ati Imana, ijambo ry'Imana yambwira ngo sinzapfa nzarama. Kugira ngo ntekereze abantu imirimo Uwiteka yakoze. Ntabwo uzapfa nyine uzarama kubera ko utsindishije Imana ijambo ryayo yavuze, kandi Imana ijya inyuma y'ijambo ryayo kugira ngo ibashe kurisohoza. Amen. Imana ishimwe cyane. Mbese ubwo ijambo ryavugiwe mu kanwa k'abamarayika ryakomeye kandi ibicumuro byose no kutaryumvira bikiturwa ingaruka ibikwiriye, twebweho tuzarokoka dute? Amen. Hari ingaruka ku bantu birengagiza ijambo ry'Imana. Icya mbere ugira ingaruka ku giti cyawe, umuryango wawe ukagira ingaruka kubera ko birengagiza ijambo ry'Imana. Nyamara mu gihe wakaritunze wakabaye ufite ubuzima, mu gihe wakaritunze wakabaye ufite ubudahangarwa, mu gihe wagatunze ijambo ry'Imana ukaritunga by'ukuri atari ugupfa gukina gusa ngo numvishe ko ijambo ry'Imana rikiza. Oya, rirakiza, rirabohora, riranesha, rituje imbere kandi ryari tuvugira. Ijambo riratuvugira rirwara intambara wowe utarwana. Ijambo rijya ribohora rikabasha gukiza umuntu ibyari bimuremereye bimeze nk'umusozi bikururuka. Rero muri uyu mugoroba muri aya masaha reka nongera kukubwira ngo nimutasomaga ijambo ngo usome ijambo, usome Bibiliya yera, wige ijambo ry'Imana urishe mu mutima wawe, uribikira mu mutima wawe. Haleluya. Iyo ubitse ijambo ry'Imana mu mutima uzaba ubitse Kristo. Nubika ijambo ry'Imana mu mutima uzera imbuto nyinshi. Nubika ijambo ry'Imana mu mutima uzasana Yesu. Nubika ijambo ry'Imana mu mutima wawe uzabasha kugira uburenganzira bwo kumenya kuburana, uzaburana ibyo ibikugoye n'ibikuruhije. Haleluya. Niba kuba ufite ikibazo cy'ubukode uzabwira Imana ngo waravuze ngo nimunyikoreze imitwaro yanyu, munyikoreze amaganya yanyu kuko rita kuri mwebwe. Imana ishimwe cyane. Wewe ibyo urimo kunyuramo byose uracyafite ijambo cyangwa ijambo ry'Imana ryakamye mu mutima wawe? Niba ijambo ry'Imana ryarakamye mu mutima wawe ongera wigenzure, wihe umwanya mutoya ufite
ujubasha kubona umwanya wo gusoma ijambo n'ukuri niyo mpuguro ashaka kuguha uyu mugoroba niyo mpuguro ashaka kuguha aya masaha ya manywa kugira ngo wangire wige gusoma ijambo abantu batinze kuri za internet abantu batinze ku mishinga itandukanye abantu batinze ku bidafite umumaro bitandukanye ndetse n'ibindi bidufitiye umumaro yewe ariko igifite umumaro kuruta ikindi ni ugutunga ijambo ry'Imana rikaguma muri wowe uzabasha kunesha umwanzi ufite ibindi wakongera kuri iryo jambo na wakora meditation ukavuga ati koko ndacyafite umwanya w'ijambo cyangwa nararitaye nararihaze mwami imana gutabara mwami imana kurenge mwami imana kuvugire kandi mwami imana gusubize mu imbaraga mwami imana arusheho gusura ubuzima bwawe nugira ijambo nta muhanuzi w'ibinyoma zakubesha nugira ijambo nta muhanuzi w'ibinyoma uzakubwira ngo zana ngo 300 ngo njye kugusengera ku musozi hoya umwenda w'ukingirije ahera cyane watabutsemo kabiri kugira ngo nawe winjire haleluya ibyo numara kubisobanukirwa ntabwo uzarekura amafaranga 500 ngo bajye kugusengera ku musozi uwe musozi se kuko Yesu ubwe yibwira umusamariya aramubwira ngo igihe kiraje ndetse kirasohoye ubwo abasenga data haleluya ubwo abantu bataza bagisengera mu misozi ahubwo abazasenga data bazaba bamusengera mu kuri no mu mwuka amen nubu dafite ijambo muri wowe uzatanga ayo mafaranga agende kandi ntanajye kugusengera ahubwo ababonye umwanya wo kujya gukemura ibibazo byiwe kubera kuzira iki ubujiji bwo kudatunga ijambo ry'Imana Imana ishimwe abandi bazababwira bati kugira ngo imyaka ikuveho reka ngukore deliverance yo muri ubu buryo deliverance y'ikoza soni abakozi ba satani basigaye bakora haleluya kubera kutamenya ijambo kutamenya uburenganzira bwawe wemera ibyo bagutegetse byose haleluya ariko mureke mbabwire Imana ashize yaduhaye igitabo cy'ubuzima yaduhaye igitabo cy'ubugingo kugira ngo ucige nanjye ntige kandi tukibike mu mitima yacu kugira ngo tudacumura ku Uwiteka kugira ngo tutayoberwa n'abahanuzi b'ibinyoma kugira ngo tutabeshwa nk'uko abantu barimo kubesha hanze ahangaha kugira ngo tutavangirwe nk'uko abantu barimo kuvangirwa hanze ahangaha kugira ngo tutabivamo tugatembanwa rwose ahubwo tugakomera kandi tugashikama haleluya kugira ngo ibibazo n'ibiza bisanga hari aho uhagaze hari aho ushikamye ongera wige gusoma ijambo ongera wige kusengera mu ijambo ongera wige kugendera mu ijambo ongera wige kwisobanura mu ijambo ongera wige kuvugira mu ijambo ndakwifuza ko ijambo ry'Imana riguma muri wowe rigira imbaraga kandi ribashe kugenzura rwose rigenzura umutima wawe haleluya kandi ijambo ry'Imana rikunyuza habona ntabwo unyura mu mwijima kuko ijambo ry'Imana ni umucyo rirakuyobora kandi rikakugeza ahakwiriye mwami Imana abaha umugisha mwami Imana abagirire neza ndabifuriza amahoro ya Kristo ndabifuriza kurama ndabifuriza gutsinda umwanzi Satani ndabifuriza kunesha Satani mukoresheje ijambo ndabifuriza kunesha ibyo muri kubona imbere yanyu mukoresheje ijambo wiga kwatura wiga gusoma kandi wature wirega kwiga kurema mu izina rya Yesu Uwiteka Mana yacu Mana nziza Mana y'ubutware bwinshi Mana y'ubushobozi bwinshi data njewe mvuze nk'umwana w'umuntu ariko wewe ubasha gusobanura cyane ndetse no kumvisha abantu ijambo ryawe ureka tubikira ijambo rya mu mitima yacu ureka tugendere mu ijambo abantu bongere bumve bafite inyota n'inzara kuko ijambo ryarambwira ngo igiye kiraje kandi kirasohoye ubwo abantu batazaba bakeneye bataza bafite inzara y'ibiryo bataza bafite inyota y'amazi ahubwo tuzaba tunyotewe ijambo ry'Imana tuzashakisha ijambo ry'Imana hirya no hino ku misozi itandukanye ahubwo iki ni igihe cyo gusoma no kumva ndetse no kubika ijambo ryayo muri twe kugira ngo icyo umwami Imana dushakaho tubashe kugisohoza kandi tubashe guhagarara tudatsinzwe n'uburiganya bwa Satani tubashe gutwara ijambo nk'inkota tubashe gutwara ijambo mwami wanjye nk'inkota ibasha kurasa imyambi tubasha gutwara ijambo mwami nk'imiheto tubasha gutwara ijambo nk'ingabo ikingira igituza bana natwe tugire neza umuntu wese wumvise ijambo mu ruhande rwe akomezwe nawe kandi arindwe nawe kandi ibyo atakoraga mwami abishobozwe nawe abantu bongera bahinzara n'inyota yo gusoma ijambo ryawe kuko ijambo ryawe ni ubuzima kandi ribohora imitima yacu abari barwaye nibumva rino jambo bakire mwami mu izina rya Yesu abari bafite amarira n'agahinda nibumva iri ijambo ry'Imana bakire kandi bongera babohoke bongera banezererwa Imana bongera bagira icyizere bongera bizera umwami Yesu kuko abakwizeye n'abakwiringiye abo ngabo nibo bazakubona kandi niwe mwami Imana yanjye uzatabara ku munsi w'amakuba
tugire neza ubwiza bw'Imana bukomeza butugote byose tubisaje tubyizeye mu izina rya Yesu. Amen. Amen. Bye.